Zamura ikiganza cyawe wica ushima Imana. Ndagushima Imana nyibihe, Imana itegeka isi n'ijuru, Imana itanga umwuka duhumeka. Ndagushimye muri kano kanya, ngushimiye ineza yawe itarondoreka mu butunzi bw'ubwenge wabonye ko bikwiriye ko abantu bari imbere muri kano kanya. Imana mu bushishozi bwawe wemera ko umwana muto mpagara imbere yawe ngabura ijambo ryawe. None muri kano kanya Mana ndasaba ngo kuko nkugiriyeho umugisha kandi nkandi umunyamugisha, reka ijambo rye mu mitima yawe, reka ibihome bikubitwe hasi, reka ibyigize ibihangange bikubitwe hasi, reka muri kano kanya abangaba imitima yawe n'ubuzima bwabo bw'umurekere kugukorera. Reka Mwami Imana be kuba baraciye mu isusa kuko bazahinduke abanyamaguru mu izina rya Yesu, amen. Amena. Nishimiye kuba aha hantu, amen. Kuko iyo turangije kubwiriza nifuza ko nta bindi bintu tuvuga, reka amagambo mfite maze nyarangize yandi. Amena. Amena yo gushima cyane. Nanezeye kuba aha, nanezeye kubona mwene data muturanye umuvandimwe Madamu Roza Gatete, nanezeye kubabona mwebwe mwese, ariko cyane cyane ndashaka gushima Imana kubwa mu maso mutana Pastor Bayingana bitegereje bakaba umuntu nkanjye yaza kuvuga ubutumwa ahantu nk'aha. Ndashima Imana pe, ni ukuri. Si bya bindi abakora bavuga ngo ndashima Imana, oya, ndimo ndashima Imana kandi nciye bugufi. Imana mu ijuru ibaha umugisha kuko nzi ko mwantumeye kuko munkunda, nta kindi. Rero Imana ibonye ko mubikoranye urukundo nayo yaranje ijambo ryayo, amen. Rero ndashima, ni ukuri murabizi nanjye tubizanye kuko sundi umubwiza tuba gitangaza ko murankunda. Iyo umuntu mukunda rero ukamwankuraje nayo bituma nyine yumva ari hatari, amen. Rero ndishimye, Imana ibaha umugisha. Ndashaka gushimira umutware wanjye nubwo ataraha, ariko ndamwashaka umwana w'ijinga Papa Leonard kuko nawe ankunda akanyihanganira. Imyaka 32 wihanganira umuntu ntabwo ari ibiki, umuha amashyi nubwo adahari. 32 ni myinshi. Imana rero mu ijuru umugisha. Ndashaka gushimira undi muntu udahari ko ngomba kuzamwashimira nawe Apotre Paul Gitwaza, intumwa y'Imana yagize umumaro ukomeye mu buzima bwanjye. Ndashima Imana kubwe amavuta mpagazemo n'uburyo mbayeho byatewe nuko yumviye Imana akagendagenda mu bihugu atahazi, ahuzamuka muri za snow avuga ubutumwa bwiza. Kubw'ibyo ndashima Imana kubwe, amen. Namwe rero mwese ndabashimiye mwaje gutega amatwi mugahaguruka. Ndikubona hari kugwa snow hano, ni ibintu ntabwo byoroshye. Imana ishimwe rero ko mwayiretse ntimwishyiraho amaso mukaza kumva ijambo ry'Imana. Imana ibahana umugisha, nanjye tugiye kwiga ijambo ryayo, amen. Ejo twavuze twihuta twirukanka kubera ko abantu bari bananiwe, noneho tuvuga ibintu twihuta, tuvuga iby'umusamariyakazi, tuvuga iby'umugore wavaga amaraso, tuvuga ibya Rusi, tuvuga ibya Mariya, tuvuga twihuta. Rero ndagira ngo uyu munsi tuganire twitonze, tujye kuganira ijambo ry'Imana, amen. Amena. Wice mu kibanza utuje n'ubundi sinori kugwa nta hantu uri bujye hatangaje, harahoze aho. Kandi abantu muri church wacu bajya ngo pastor yatize, nta atari ngiye bavuge sinjya nini. None twaragiza kwigisha bakagahaya ni batanu, bakaganira bagakora ibintu none ngavuga barya abantu ntibari barambiye kuko ijambo bari gukora abadayimoni. Rero abadayimoni babihutisha bakavuga ngo bino nibirangire hano duhagaye hariya muri hobido nabona batubiya, amen. Tujye ku ijambo ry'Imana. Bafite ijambo uyu munsi ryitwa ngo password y'ubuzima butsinzi. Password yo kwinjira mu buzima bw'ubutsinzi. Niba ufite akantu ko kwandika uze kwandika, kuko ikibazo cya password umuntu akenera kuyandika kugira ngo azayibuke, amen. Ejo hari umumama wavuze ibyo gutanga pini ya account, ubona muri church atanyuza mu mwuka w'umvurunga atakuntu abantu bavuga ati si umuntu yatanga pini ye, bati bya pini rwose ukajya baravuga amen bacishijemo kabiri, kubera ko password ni ikintu gikomeye, sibyo? Rero ngenda ndashaka kuha password y'ubuzima bw'ubutsinzi, amen. Ikibazo cya password rero burya password ibibazo bitandukanye, reka kamaze mbaga story gatoya kabaye iwacu tukimukira muri Atlanta. Twari dufite kera ni muri 2005, ntabwo abantu bajyaga amatelefone ngo bagire amalaptop, byose ntabwo twari dufite. Twari dufite computer imwe yabaga muri basement. Iyo computer ni y'abana bacu bose batanu bakoreshaga. Noneho bakajya
none twashyizeho password y'umwadmin kugira ngo umwana mukuru ajye arebera abandi ibyo bakora. None igihe kimwe ndi hejuru ntetse numva umwana atatse muhiye, ndavuga nubaye iki ngo yahinduye password. Nize bitavuga ngo rero twinjiye mu ntambara y'ubundi bwoko. Njye iwacu twayaga dupfukije urumba tugapfa ikishyimbo tugapfa icunga, none abantu ko arimo arapfa password. Izi ntambara sinzi ko nzazishobora, kubera ko yashatse kwinjira muri computer biranga, kubera ko mwene nyina kugira ngo muhime yahinduye password. Ndavuga ni urugamba ndabona rugoye. Rero ikindi kibazo cya password, rero password burya ntabwo nk'umushaka kubyuka igitondo kimwe ngo ngiye mpimbe password yo kwinjira muri account ya Pastor Hope. Ukenera umuntu uguha password, kandi atayiguhaye neza akabaramo nk'umubare umwe ushobora kwinjira, ntibikunda ntibyemera. Kandi abo ushaka kwicanga ngo uvuge ngo reka ngesinge password yo kujya muri konte yo kwa papa pasa bayingana, ntibyakwemera. Amen. Rero niba uri umukristo ukaba ushaka kwinjira mu buzima bw'ubutsinzi, uzicara ahantu gutya wowe ngonyine ubyimbe utumbure password yawe, ntabwo bishoboka. Ndayango rero uyu munsi ntabwo turi ubwirize tusakuza cyane, ndagira ngo muze gutega amatwi mwandike neza combination iyi password igiye kuba. Iyi password nuzajya ugera ahantu ukabona urimo winjira mu buzima bw'ubutsinzi, uzazane kano gakaye uvuga ariko muri iyi mibare ubundi gushyiramo nabi n'ubuhe. Amen. Amen. Ikiza cy'Imana yacu nuko iyo gushyiramo imibare bikanga, ukavuga Imana uyu mubare ndi kubona utagenda neza, urongera akawukwigisha. Rero dufite umwanya utari muremure, sindi ndaza kuha password ariko sinzi kubasha kwibisha neza neza uko bikunda. Abapastor banyu bazafata igihe buri mubare wa password babigisha ibyo wawukandaho. Ndaza kwibabwira muyimenye muyandike, kandi umuntu wese icyo namwizeza uzakandira imibare neza azajya kuzuka gutsinza. Amen. Utazawugeraho azavuga atari umubare ndi gukanana, kandi nawe niwisuzuma ufite gushaka kumenya uzamenya uwo gukanda nabi. Amen. Rero kwako mwese sinumuzi, mwese n'abatazi icyongereza cyinshi muzi ngo press 1 ngo bigende gutya muyizi, sibyo? Utazi press 1 nazamuye ikiganza, uzi press 1 nazamuye ikiganza. Aha, press 1 gendera mu buzima bushya, gendera mu buzima bushya. Niba wowe ufite ubuzima bushya hawe n'Imana, iyo ni gift Imana baraguhaye. Kuvuga ngo wowe wari umunyabyaha ngo none ngo barakubatije ngo wawe umuntu bushyashya, it's a gift, ni impano. Umuntu aguhaye impano ukayisiga ku ntebe ukagenda, nta kimana yakumarira. Ni ukuvuga icyo kugenda mu buzima bushya. Ikibazo abakristo kenshi bagira muri iyi password ya mbere, press 1 genda mu buzima bushya. Kubera iki? Uraza hano bakakubwiriza kumva biraryoshye, haba hari ikidendeze bakagupitamo ukavamo, bakaguhinda izina ugatambuka, hanyuma kuwa kabiri ukongera ukagenda uko wari urugendo. Ugomba guhitamo buri munsi kugendera mu buzima bushya. It's a daily decision. Kubana batuva icyo ikinyarwanda, walking in a new life is a continual daily decision you make. Ntabwo ari ahantu ujya ngo wagutere kashi ujye winjira uko usohoka. Press 1 gendera mu buzima bushya, ariko bihitemo buri munsi. Amen. Ngiye kubasomera n'ufata note wandika Abaroma 6:4. Haravuga ngo nuko rero ubundi banziza ibintu ukuntu ujya gukomeza ngo kubw'umubatizo. Abaroma 6:4. Nuko rero kubw'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe, kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese, aba ariko natwe tugendera mu buzima bugingo bushya. Amen. Kubw'umubatizo. Reka rero mfate kade tugato kubaza, tuzamura ikiganza. Oya, urabatije? Ntibyagutangaza muri iki cyumba usanze abantu batabatije. Genda bizi uko bahari batabatije, ndabizi. Nibura ukaba ujya mu giterane, ukava mu kindi, ukajya muri cyo, ariko ukaba utabatije, icyo nita kubatizwa ni iki? Bikari kuvuga neza? Okay. Icyo nita kubatizwa ni iki? Munyihanganire. Ijambo ry'Imana riravuga ngo muzababwirize ngo abazize
uzabatiza. Niba utarize ukabyuka igitondo kimwe ukavuga ngo urabatije, wongere ubitekerezeho. Ijambo ry'Imana riravuga ngo abazizera bazumva bakizera uwo mwanya bazabatizwa. Noneho ngo kubw'uwo mubatizwa uhambanwa mu rupfu na Kristo. Munyihanganire isaba ibintu muzi, ariko ndashaka kubivuga uko bitanye biko birangira. Kubw'uwo mubatizwa ukahambanwa mu rupfu rwa Kristo, none ukazuka ufite ubugingo bushya. Reka nkubwire, you cannot and will not press one ugende mu bugingo bushya utabatije. Bikunda nabivuze ntibyemera. Icyo kintu ushaka cyandika, niba utabatije ukaburaha ushake pasiteri azakubatiza. Si ngombwa ko birebire uzabwo tumva ngiye banyaga bavuga ngo ndabatije, ariko n'ubusye mudamu bavuga ngo ngomba kubyemerera. None nge nawe twembi mbatiza, akubatize ikibazo gitambuke, ujye upresinga abantu ugende mu buzima bushya. Amena. Akorinto ba kabiri igice cya 5 umurongo wa 17. Umurongo ndakunda cyane. Haba umuntu wese n'ufite Bible ko afite akantu ucaka kuri wese. Umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya. Ibya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bishya. Ndashaka gusumya ku kantu kitwa wese n'akandi kitwa byose. Amen. Umuntu wese, Abakorinto ba kabiri 5:17. Umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari nicyo cyatuma umuntu nkanjye utagira izina naraye mbibwiye mbasha guhagarara aho mpagaze. Nuko ijambo rivuga ngo umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya. Ibya kera byose ntibavuga ngo bya bindi byose biba bihindutse bishya. Hari ibya kera byawe ntazi nakeneye no kumenya, ariko press one ubatizwa winjiye mu bugingo bushya, kuko uba uri we wese ibyawe byose bizahinduka bishya. Amena. Amen. Ndashaka kubasoma ntabwo umunsi ndababwira ijambo ry'Imana kugira ngo rero mwebwe rigwiriye ritere imbaraga zo kugira ngo muhinduke. Abefeso 4:17 ngo nicyo gituma mvuga ibi nkabihamya mu mwami yuko mutakigenda nk'uko abapagani bagenda bakurikiza ibitagira umumaro byo mu mitima yabo. Ubwenge bwabo buri mu mwijima kandi ubujiji buri muri bo no kunanirwa kw'imitima yabo byabatandukanije n'ubugingo buva ku Mana. Amen. Ushaka utese ko numva ngiye mbishaka nkaba nkunda Imana, niyo bakoze ibitane nkaba numva nishimye, ntabwo nagenda mu buzima bushya n'iki. Ubwenge bwabo buri mu mwijima. Umuntu wese udafite Kristo nubwo ari umuntu mwiza gute, ubwenge bwe buba buri mu mwijima. Ubujiji buri muri we ngo no kunangirwa k'umutima we bimutandukanye n'ubugingo buva ku Mana. Amen. Iki si ikibazo cyo kuvuga ngo sebya, uko niko biri. Umuntu utarakira ubuzima bushya aba afite muri ubujiji. Ubujiji ni iki? Ubujiji ni ukwikora ibyo wishakiye. Amen. Amen. Turabyumvikanye. You can press one. Niba password ifite ibintu z'umunani ugapressinga 1 wakwinjira muri account. Alright. So press 2. Ba mu ijambo ry'Imana. Amen. Ba mu ijambo ry'Imana. Ntabwo mvuze ngo soma ijambo ry'Imana, biratandukanye. Ba mu ijambo ry'Imana. Hari ugusoma which is read, hari kuba which is abide. Amen. Ba mu ijambo ry'Imana. Nuduza ku cyumweru bagasoma ijambo ry'Imana, uzaryumva kandi uzanezerwa, uzakoma no mashyi, uzanabyina igisimba, uzanataha. Kuwa kabiri n'ikera kuwa mbere uzahura n'ikintu gitume umuntu nakubona avuga ati se uyu niwe wasirimbaga ku cyumweru. Abide. Ba mu ijambo ry'Imana. Muri izi password nkubwiye iri ngiri ntushobora, ntibikunda ntibyemera ko wakura nk'umukristo ugere ku rugero rukwiye rwa Kristo utanga ijambo ry'Imana.
ntibizemera, ntibizakunda. Niyo wabishaka ubyikanura gute? Zaburi 119 umurongo w'105, twese aha turahazi, haravuga ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ni umucyo umurikira inzira yanjye. Amen. Zaburi 119 kubera iki? Ngo ni itabaza ry'ibirenge. Kugira ngo umuntu agende akenera iki? Akeneye ibintu bibiri. Akenera kuba afite amaguru, ibirenge akabasha kugenda, akenera no kumenya aho agiye. Ijambo ry'Imana rikora ibintu bibiri, riguhindukira itabaza ry'ibirenge ngo rikamurika n'inzira ugenda. Amen. Niyo mpamvu y'uri umuntu w'Imana ukaba uri kumwe n'abantu tanga ahantu bitari kugenda neza, utuvuga uti inzira yanjye ntibona. Amen. Ni itabaza, ijambo ry'Imana ni itabaza ry'ibirenge byawe, kandi ni umucyo umurikira inzira ugenda. Amen. Abaheburayo 4:12, munyihangane twandika ijambo ry'Imana. Abaheburayo 4:12, kuko ijambo ry'Imana ari rizima. Vuga ngo ni rizima, rifite imbaraga kandi rigira ubugi buruta bw'inkota zose, rigahinguranya ndetse kugeza ubwo rigabanya ubugingo n'umwuka, rikagabanya ingingo n'umusokoro, kandi ribangukira kugenzura ibyo umutima wibwira ukagambirira. Nta cyaremwe kitagaragara imbere yaryo, ahubwo byose bitwikura nk'ibyambaye ubusa. Amen. Ngo kandi ribangukira kugenzura ibyo umutima wibwira ukagambirira. Murabizi njyewe ntongana n'umugabo wanjye, urashaka haryama mbyimvye ukuntu, mu gitondo ikintu cya mbere nkora buri gihe mfungura Bible yanjye kuri telefone nkasoma Daily Word. Inshuro nyinshi iyo gifunguye, Mana we, mpita mbona harimo ngomba kujya gusaba imbabazi, kavuga ko kugira iyi verse nsomye kuko atayindi nsomye. Ngo ijambo ry'Imana ngo ribangukira kugenzura ibyo umutima wibwira ukagambirira. Niyo mpamvu umuntu ajya muri church bakigisha, noneho yataha akavuga ngo wero urabona ngasumuta ngo yaramvuze, ngo yarambwiye kana kandi impamvu kana kayigishije ibintu. No, ijambo ry'Imana ribangukira kumenya ibyo wugambira umutima wawe. Amen. Nurisoma rero muzakinira kugenda uvuga ngo buriya ngo rizajya ariko, kandi ijambo ry'Imana ntabwo ribwira uwo mwicaranye. Ntuzasoma ijambo ngo uvuga ngo nasomye ijambo rimbwira yuko Pastor Hope bakwiriye kujya agenda neza. Jamais. Nta jambo rivuga gutyo. Ijambo ribwira wowe, ijambo ribwira wowe. Ntuzajya muri Bibiliya gushakisha ijambo ribwira abandi, ujye ushaka ikubwira. Ijambo ribangukira kugenzura ibyo. Hari ubundi buryo bwinshi wafasha abandi bantu, ariko uri gusoma ijambo ry'Imana niba ariko mwigeze mumva bavuga ngo ijambo ngo ni itabaza ngo ni mu kirenge bya mugenzi wanjye, mu kirenge byawe inzira yanyu yawe. Ijambo ry'Imana rero ntabwo tubisoma kugira ngo tuzabone ibyo tuza gusubiramo abandi bantu, cyangwa ibyo tutumimita abandi bantu, cyangwa ngo nasomye ijambo ry'Imana ngasanga uburyo mwenda uriya mukobwa yambara ngo ari mugufi, kandi ijambo ry'Imana ryavuze jamais. Mureka azarisome rimubwire ukureshye, azawubanamo wenyine. Ariko igihe atari yarisoma ngo rimubwire ibyo ngibyo, wowe uzamubwira mushwane ibintu birebire. Ariko ijambo ry'Imana twasomanye umutima ukunze, rimurikira ibirenge byacu. Reka ibyo tugambirira, reka buri mwana w'umukobwa ngo hari uko wakwitwara, hari n'uko utakwitwara. Amen. Amen. Press 1, genda mu buzima bushya. Press 2, bamwe ijambo ry'Imana nturisome, ribemo, abide, read until you understand. Amen. Reka maze mubwira akantu, njyewe iyi combination ndayizi, aho kuyipressinga igihe byanga nkakenera help. Rero izi combination zabajyaho nkavuga ni ngiyo ni pressinze birangora, just to be honest, right? Kugira ngo mumunya kuri imbere yayo. Ngeze kuri press 3 irangora, iravuga ngo gendera mu kwizera. Ngo uburyo tubayeho ubuzima bwacu n'ibyo duhitamo gushyiraho amaso yacu matters. Hari icyo bihindura kuri twe. Uburyo tubayeho
naho duhitamo gushyira amaso yacu mu buzima uzajya mu bintu byinshi. Ngiye mfite imyaka nko nayo nyibabwiye 57 n'amezi 2. Muri iyo myaka mbonye utuntu twinshi, nyuze ahantu henshi, hagerageza kwizera kwanjye. Amen. Hagerageza kwizera kwanjye. Abantu bajya bavuga ngo ibi ni byiza birasimbana mu buzima. Jewe imyaka 57 n'amezi 2 ntabwo ari uko nabibonye, ahubwo nabonye ko mu buzima bw'umuntu buri gihe hari ibintu byiza biri kugenda neza n'ibindi bitari kugenda neza. Ugendana byose, nta na rimwe wumva uri tayari nta kantu kakujomba. Gusa biragendana. Noneho hari aho wowe wahitamo gushyira amaso yawe. Ubu nturako shobora gufata amaso yanjye nkayashyira ku bimbabaje, nkaturika nkarira nkumva nta n'umuntu ushaka kuvugisha kubera aho nahise gushyiramo amaso yanjye. Kwizera rero, Abakorinto ba 2:5 kugeza kwa 8. Ngo nicyo gituma dukomera umutima iteka, kandi tukamenya yuko iyo turi wacu umubiri tuba dutuye kuri umwami wacu, kuko tuba tugenda tuyoborwa no kwizera, tutayoborwa n'ibyo tureba. Abaheburayo 11:1. Kwizera ni iki? Kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi ko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari by'ukuri. Iyo plus 3 irangora cyane, kubera ko biransaba kugira muri jewe kureba ku bitagaragara ngo ari byo nizera. Amen. Naba ndwaye mu mubiri, sindebe kuri temperature yanjye ngo mbayo ntindaho nkavuga ngo hari Imana yitwa Jehova arafukiza indwara zose. Ko niko kwizera, ni ukubasha kureba ibitariho ukabyizera nk'ibiriho, kuko ari Imana ivuga ku buzima. Amen. Kwizera ni iki? Kwizera ni ukuba uri umumama ufite abana utazi icyo uzabagaburira, ukavuga ngo kuko nakiranutse mu byacu, ngo hakaba hari ijambo rivuga ngo nimuze mungerageze ku cyacu n'abato, ngo murebe ko nakingura amadirishya yo mu ijuru, ngo nkabashyiraho imigisha mukaba muyikwiza. Ako kwiza gatuma upfuka mu nzu yawe ukavuga ngo Mana, hari icyo wavuze kuri iri jambo, abana banjye umunsi baraburaye ariko ejo ntibazaburare Mana. Aho ngiye harangora cyane. Muri 2005 mu kwezi kwa mbere, nabo umugore mwiza ufite akazi keza, ufite n'umugabo mwiza n'afite akazi keza, tumeze neza. Hanyuma umugabo aravuga ati yewe ndahamagawe n'Imana. Ati ni Imana. Nibyo ati urabugije ko ati kandi noneho Imana muri mpamagaye mu buryo butazongera gukorera abantu. Ati ntabwo nzongera gukorera abantu. Hanyuma nuko ati tuzizera Imana, ati nuko ati hanyuma Imana muri Amerika abana 5, uwa mbere afite imyaka 15, wa kabiri umuheruka afite 3, 15 katwongera tubare 15, 10, 8, 6, 3. Ati cyane urakomeje. Ati ndakomeje. Ati sinufite kwizera rekada kandi mwenuko atari mwenuko. Aravuga ati ariko genda akomeje, ati ko kubaho kwanjye ni Kristo, ati no gupfa bifitiye inyungu. Mpresinga tubiranga. Mpresinga tubikanga. Mpresinga tubiranga. Ngira pote niko ndi kupresinga turi nibyeme. Ati wegera kwizera ni kuri. Ngo kwizera tukajyaho dufokusinga ni maso. Arambwira ati muri Amerika ntuzapfa. Ntiwabwirwa n'iki. Ati kuko mwizera Imana. Presinga turi birongera biranga. Mugabo arambwira ati presinga turi cyangwa urereye yanjye yakunze. Hallelujah. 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 No munsi wa none
ntabwo tuba mu nzu dukodesha cyangwa twishyura mortgage ko twararangije. Kuva mu kwezi kwa kabiri ku mwaka wa 2005 ntabwo witwa umugabo wanjye arakorera $100. Vuga ngo amena. Simvuze igihumbi, vuze ijana. Kuko ya presence tubiremera. Ariko njye n'ibyaye byemwe. Aravuga ati umugore uzagenda muri turi yanjye. Ntabwo se unagenda muri turi yundi. Ati nta choice. Allo. Press 3. 3 irahanda. Yenda shaka kuvugisha ukuri wowe usimba idahanda ni byiza kuri wowe. Amen. Kwizera ibyo utareba kuko Imana yabivuze ntabwo byoroshye, ariko ntuzinjira mu bugingo bushya utagize kwizera. Kuko yaza kunyumvira icyo gihe ntega amatwi akanyumvira, tugashrinkinga back from the calling of the Almighty God. Tukomeza tukiseseka tukari twisesetse muri Ohio muri snow imeze nk'iya. Uyu munsi ntabwo mfite umunezero nk'ufite. Uyu munsi ntabwo mba nageze kubyo nageze. Ntabwo bivugira kwirata, bear with me. Sinakwirata n'umwana w'amatyazo navutse iwacu tugira ijumba. Sibyo, nta mpamvu yo kwirata mfite, nta kintu kiri muri njye nahagarara kugira ngo njye nirata gusa ibyo Yesu yakoze. Amen. Uno munsi ubutunzi Imana yampaye icishije muri njyewe butuma tubayeho tudasabiriza, kuko ya presence tubiremera. Amen. Nta mugabo uri muri iyi nzu nagira iyo nama. Ndagira ngo ntange disclaimer, umugabo uzabikora muri iyi nzu aba yazababwiwe n'Imana ye. Kuko njye byaramvunnye umugabo wanjye n'umukozi w'Imana namutangira ubuhamya, ibitutsi namututse tubishyize muri iyi nzu ntabwo iyi nzu y'abantu ikaba nto cyane. Yaricuraga nkamubwira nti ni ngo nguki, ati sinasinzira ntoya ntibyuka bucye gusobanura ngo nguki. Tukajya mu bitaro tukishima tugataha tukagera mu rugo bwacu ntoya bicara ninkanguye ni nguki. Ati Imana izadutunga ntidutungishe icyo ati genda kizize bw'Imana. Ati se mubwiye ko nzagutunga, twumve ko Imana izagutunga. Kandi barambwiye ko umugabo atunga umugore atereka data abo ngaho ni karande mu muco. Ati Imana itunga abantu. Tambwiye kibi ngiyo za kwimenya gute sinzi nyamba naraje. Ati none se ukavuze kuza urashaka kugenda. Muribuka kandi ko nayo nasigaye ndi uno one. Rero niwe wari my best friend. Mumbore ko niza babwira ubuhamya, ndajya mubwire ko hari n'abantu muri iyi si bapresence twe bagira kwizera. Uko kwizera kubacisha ahantu kubageza ku bindi, nkubwire ntituzasabiriza kandi tuzatungisha benshi, n'ubu dutungishije benshi. Amen. Kandi twahawe umugisha mwinshi. Abantu bacu kari batanu bose abatarangije ukoreje bacyayirimo. Amen. Amen. Nta muntu uzamwishyira mu nzu ya nyuma mbane gutwara yifi kandi yararangiye. Amen. Kandi mutegera ngo n'amaturo y'itorero oya abakristo bacu ni 10 5 3 hatanyishyuye inzu cyacu bicumunu nariye na mukristo wanjye mwe nta wangabuye. Imana yo mu ijuru nyiribigega byose yashora isezerano ryayo, kuko n'Imana itabasha kubeshya, n'Imana itabera mu muntu umwenda uwo ari we wese. Ayo magambo yose ndayazi kandi yose nabwiraga Imana ko nabonye atari kumva umugabo, ndavuga ngiye kubwirira Imana. Nabonaga ari umugabo atari kumva Imana, pote atari kumva, ndavuga kagiye no njye mbwira Imana. Amen. Ariko kuba twabanye ejo Imana inafasha kuko kugenda n'abakozi b'Imana mbasha kugera kuba wa mugore nababwiye. Najya ku kazi nkakora neza, na ibintu byose nkabikora ko nasobanukiwe ko ndimo nkorera Imana, kandi ko nta wundi nari mfite ndeba n'umugabo ntamufite, nari nkeneye kureba Imana. Amen. Nari nkeneye kureba Imana. Byari ngombwa ko njye n'Imana tujyana good relationship.
kuko niyo narisigara nigeze kugira stress rimwe turi muri ibyo by'ejo hazaza ndagenda mbareka ku kazi ndebe ngasanga abana bandi baciciye imodoka. That's how stressful it was. Nimukabona abantu hakaze gatutema bavuga ngo harimo kwizera mu mujyi ngo barabihimbye. We walked the walk. We paid the price, and He has been faithful. He has been faithful. He has been more than faithful. His name is Jehovah Jireh, the provider, the God who hears your tears in the middle of the night, the only one, the Almighty, the I am. General. Amen. Amen. Mama Bishop. Mama Bishop. You think that's how it happens? Hallelujah. Hallelujah. There's an anointing that breaks the yoke. Hallelujah. It is not earned, it's freely given. But those who have been chosen, there's a price to pay. They pay the price. There is a reason they stand in this room. They met the Master. No, yes. There's a God in heaven. Press 3, quiz. Since I'm pressing on nawe, you're gonna press 3 by yourself. Amen. Umuntu wese azizera Imana ye a pressing 3 by himself. Kuko ikize cyo pressing 3 by yourself uba hari umuntu gize ni guta contact of the Imana niwe nizeye. Sinizeye you, sinizeye niwe nizeye. Tuzagendana, tuzabana. Nibigenda gute niwe nzagaruka kubaza. Kuko iyo wizeye umuntu iyo bigenze uko ngubya kuwo nyine sibyo? Nubwo ukunda roho kukusanga nawe bitakunze sibyo? Ariko nizeye Imana. Amen. Hallelujah. Press 4. Shora imizi muri Kristo. Ushaka kwizera uyu munsi ejo. You have to continually press on. Abakolosayi 2:6. Colossians 2:6. Press 4. Shora imizi yawe. Ese mwene da uhagaze. Hari ubutaka bwinshi Kristo yatubwiye igihe atangaga wa mugani. Kireye gushora imizi yawe mu butaka bwiza. Nawe zitabayingana harimo abantu bajya banga gutanga icyacumi akavuga ngo urabona ngo pasiteri basenga abantu babisukuru ugiyewe ngo ntabwo natanga icyacumi. Habaze se ubwo butaka ujyamo uyoborwa n'abajura ubugira mu iki? Wowe gutushaka guhabuka mu rugo rwawe ukajya kuwushipinga muri church uziko pastor mwisiko. I don't get it. Ugomba gucyanuka mu itorero udafite ibindi bintu witwaje ugashorera imizi muri Kristo. Ntuzakora Imana ngo ubukonga abayobozi abajura none se wavuye mu bajura ukajya ahantu abantu bari integre none nawe ugashyira amaboko ya murimo w'Imana ugahabwa umugisha. Where are you planted? Ibirenge byawe biri uhagaze. Mwongeye urabona ngo njya muri Katolika cyangwa se mu Baptiste ngo ngiye haya muri cyo njya mu gusoma kwisengera ngo ni nkataha. What? Imizi yawe nahishoreye imiraba n'izinzu yawe izagwa. Ugomba gushorera imizi somewhere. If you don't trust these guys, find others you trust and do not care. Sinashaka kubisita. Ndashaka ko wowe ugira password yo muzima ufite agaciro kandi gubutsinze. Shora imizi yawe ahantu. Shora imizi ahantu. Nkuko mwakiriye Kristo. Niba warakiriye Kristo ukabangura kishwe akaba nta imizi yawe iri. Genzi ringana cyangwa mu bongo. Ntimuvuga ko atari tusivuga kubesha. Hari umuntu uzi bongo sivuga kubesha ra.
rero niba warakiye Kristo akanani imizi yawe ishoreye bongo, kuko Abakolosayi sinjye abanditse baravuga ngo nk'uko mwakiye Kristo Yesu umwami wacu, ngo abe ariko mugendera muri we, mushoreye imizi muri we, kandi mwubatswe muri we, mukomejwe no kwizera nk'uko mwigishijwe. Bakugishije iki? Amena. Zaburi 1:1, hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma, itazakora cyose kizamubera cyiza. Amen. Uwo muntu afite ahateye, icyo giti gifite aho giteye. Haleluya. Praise 4. Shorera imizi muri Kristo. Zamura ikiganza cyamenye kutasinziriye. Sindi kukureba, reka Yesu akurebe. Amen. Hello. Praise 5. Umvira ijwi ry'Imana. Intama, hari umuntu uzi intama? Intama. Hana waragiye muri mwebwe ariko. Mwabasore nta waragiye. Uya basaba mwaravutse nko muri 95. Tugena yindi hano ndimo nibaza. Okay. Intama rero burya ngo intama ni inyamaswa nziza cyane, ngo zigenda zireba hasi ukuntu. None kugenda zireba hasi zikagira ikibazo, iyo zatanye they cannot find their ways. Intama zamaze gutana ntizishaka kumenya aho zagiye, ko zagiye zireba hasi. Ariko musikagira ikintu kimwe cyiza, ngo intama zitega amatwi. Umushumba yahamagaye intama akavuza ukuntu intama zirumva. Nubwo zo zitabasha kwirebera, zikaba zifite ubwenge bwo kumenya ngo zigende zireba hejuru, zigira ubwenge bwo kumva. Amen. Yibaye Uwiteka Imana yakumvira mu bwenge bwo kumva, kuko mu by'ukuri muri iyi si uri intama. You have no idea where you're going. Umuntu myaka 20 yaravuga ati jyewe I know. No you don't. Muri ubuzima ntabwo tuzi aho tugiye, ariko hari ijwi ry'umwungeri. Press 5. Umva ijwi ry'umwungeri. Umva ijwi ry'umwungeri. Ndakubwiye ngo nugira ngo wowe wiyegeranye ukuntu upanga utuntu twawe tugendere bizakunda. Noneho bigende bikunze ko nkunda ubuzima cyane, bigende bikunze nibigera hano hagati. Ubwo uti ko bihagaze. Niba ntajwe wagendeyeho by'umwungeri, hari aho bizagera. Don't give the PhD, masters, whatever. Hari aho bizagera bihagarare. How do I know? I'm 57 years old in 2 months. So I wiche nawo. Nabonye abantu ibintu byabo byizinga bigahagarara. Nabonye n'abandi byizinga bigahagarara, ariko akambara kazumutuko akabateka datira n'ibyahagaze. Kanyanyura mu bantu nko bitahagaze kandi byahagaze. We know. Ijwi ry'umwungeri, ariko jewe nanjye nzavuga nka Dawidi ngo nari umusore none ndashaje, sinabona umucyano cyariko cyangwa umwana we asabiza umugati. Nanjye nari umusore none 57 years old in 2 months, sindabona umukiranutsi waretswe n'umwana we yasabije umugati. Press 4. Gira umwungeri. Umva ijwi ry'umwungeri. Amen. Yohana 10:27-30. Intama zanjye zumva ijwi ryanjye, nanjye ndazizi kandi ziramurikira. Nziha ubugingo buhoraho, kandi ntizizarimbuka na hato iteka ryose, kandi ntawe uzazivunura mu kuboko kwanjye. Umunsi numvise iryo jambo, bene data muteye simbabeshye, inota nzazibasigira, ntabwo mbabeshye. Umunsi numvise ko usibye jye wahitamo ko ntawe uzambana mu kiganza cya Kristo, numvise neza iri jambo narikunze. Ngo harimo umuntu ugeze kuzinda hano kuri House of Prayer, mutuye ahantu heza. By the way, House of Prayer vraiment n'abakozi b'Imana mugeze kuzinda rimwe,
sinzi ikintu yavuze ndavuga we Imana iranze kuko njyewe umuzungu avuga ikintu numva atakumenya ukundi kuntu aravuga ngo Imana imubwire hari mu kijye muri 2003 na 4 cyagiye tujye ko hazo pray ndavuga we Imana iranze God knows my name ntabwo sinshaka kubabwira kumva ko Imana inzi n'umusuku w'indetse ngo intama zanjye zumva ijwi ryanjye nanjye ndazizi ziramuriki if you press for ugakurikira ijwi ry'umwungeri wawe ukuzi ngo nta kintu kizamuvana mu kiganza cyawe njye sinshaka kugira ngo nambure bayingana umwe murabona bayingana buriya njye nshaka kuvuga ngo yeti ntabwo twebwe tumukunda kubera reka tuzana ntabwo tunamushaka byakwemera ko njye nawe turaba ariko Imana nta muntu uzayongera ngo ayibwire ngo ninde kuri ngo yemere zambwita jamais namaze kumuca imanzi namuciye imanzi Imana yaguciye imanzi your name is inscribed in the very hands of God umwungeri wawe yaguciye imanzi mu kiganza imanzi ni ikintu badasiba ntibyemere uzi ukuntu hano muri Yohana 10 benda kurangiza bavuga Yesu yaravuze ngo data wazimpaye aruta bose ntawe ubasha kuzivuvuna mu kuboko kwa data n'umupagani wa kera wakuri azi ko Imana ishobora byose sibyo hari umuntu utabizi usibye ko wampaye agapari kamaze nk'aho museke mukanguke muri covid abahinde ngo bafite Imana nyinshi cyane babumbye bafite muzaba nyinshi none ngo bahinde batajya kujya gwara covid umuntu akabona apfuye akabwira Imana ye yicangaha akona umuntu apfuye bukeye akabwira indi akona ubugeze aho abahinde bafata za Mana zaho bazitebata zingize ntabwo zibukiza covid bazifata zishukunya mu mazi narasetse bibonye naho ndavuga Imana niyo baratinze bari bakizikoresha ariko hano baravuga ngo data wazimpa wampaye izo ntama ngo aruta bose ngo ntawe ushobora kuzivuna mu kuboko kwa data arangije aravuga ngo ndi na data turumwe aho ni muri Yohana 10:23 data wazimpa data niwe wabwiye Yesu Kristo ngo before the foundation ngo baraza mbese dutume ngo aravuga ngo ndagenda ngo ninde uzatugenda Yesu aravuga ngo nzabagendera araza araducunga duhinduka intama ze data araduha nk'umugeni aravuga ngo nguyu mugeni wawe intama zawe Kristo itorero jewe nawe tugurwa amaraso y'igiciro turakoga wiya ni mureba barambwiye ngo uriya mukobwa ngo yagize engagement nta muntu ushobora kuza kwabayingana ngo bavuge ngo turashaka Maxime bavuga tumusaza twaramutanze nanjye nawe baradutanze baduhaye Kristo dukeneye kumva ijwi rye amena Yohana 10:4-16 nanjye nzasaba data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe mu bihe byose amen komeza kugera hasi kanihute ngo sinzabasiga nk'ifite ahubwo nzazaho muri twinjiza muri press 6 ntimubabare iyi password ninde kubera ntimusigaye mubona ntabwo ubu ngubu iyo ikintu gifite agaciro gakomeye basigaye bavuga password yawe niwirigire ibintu 8 sibyo mama wowe usicyo muri finance ushaka kugira ngo gakora ngo password yo kwinjira muri account ngo 1 2 3 4 baravuga ngo no ngo ntabwo ari strong enough baravuga ngo password ntabwo ihagije ntikomeye ihagije rero mwihangane tugeze kuri press 6 nuko iyi password igomba kuba password strong nutoramo akantu kamwe kazakunezeza ariko ntabwo kazagufungura ubuzima bw'ubutsinzi no you need all the keys on this password ariko kugira ngo mutagira ubwoba mu 8-6 mwari mutandikaza gusa umugore wiyahaza muceceka kandi bari kwaguza za press 2 buriya bino bintu bizarangira tutaye twinjiye muri snow kurya amasambusa n'ibindi my friend nukwinda bakunda naje kubaganiriza amen kandi ikintu cyanezeza nuko muzagira ubuzima bw'ubutsinzi izaki zose mukajya muzipresinga wabona ufite utubazo mu buzima bwawe ukavuga ariko wa mugore avuga amagambo menshi za ntuzo 8
nirihe nibagiwe yenda ugasanga udahatana ijambo ry'Imana ukajyamo yenda ugasanga udafite kwizera ukavuga ngo God help my unbelief yenda ukasura muri ziki kwa Mana ko numva nsinzwe ahantu ko ndushye ko naniwe what's wrong with my password amen ntabwo tuba gatandatu rero mu ruhe hari gatandatu na karindwi n'umunani maze gusukura no kubara 3 relying on the Holy Spirit kwishingikiriza kuri Mwuka Wera ndagira ngo tuvugane kuri iri jambo rimwe kwishingikiriza ni ikinyarwanda gikomeye kirimo n'ibihekane amenshi ndabeza no kutazirikana kuroza natuzi ibihekane ngo twarabyize kwa Serugabo sibyo nabize kwa Serugabo okay ibihekane rero kwishingikiriza yemwe wana muvuga mumwajya muri byongeza mu Kinyarwanda mutega amatwi kwishingikiriza musicyo bivuga nicyo negamiye umurishingikirije imeza sinabo hallelujah relying on the mighty work of the Holy Spirit kuko ngewe ntafite icyo nishingikirije nawe tanga nishingikirije ibihima mushaka kwishingikiriza intebe tanga imeza kuko abayingana ari umunyarugomo akaza kayimuvinga ayimuvinga ngahitango ndayishingikirije kwishingikiriza kuri Mwuka Wera ntuzishingikirize ku mwana w'umuntu ntuzishingikirize ku mashuri ntuzishingikirize ku mafaranga n'ibyisi byose kubigira Uwiteka Imana azabikumpere ako muzabyishingikirizeho amen hano twagize muri Amerika ari umudamu wajyaga seta amaze kwiga Icyongereza gikeya atayakimenya cyinshi akajya avuga nobody pays my bills nobody pays my bills hano muri Amerika yakimesije kuvuga ngo ngiye ndigenga ndishoboye nobody pays my bills akishingikiriza kuri paycheck yiwe wamugute tujye gutanabya nobody pays my bills reka rero mubwire nibishoboka ntabwo turi self reliant iyo ni umwuka w'isi uwo mwuka wo kwigira ngo ngewe nanjye nyine ngo ndigize ngo I need nobody's my business mind your own business nobody pays my bills uwo mwuka mubi namwe bahungu muzawureke namwe bana mwuka mubi rely on the Holy Spirit be humble choose to obey your parents the Holy Spirit the word of God walk humbly before his face and he will elevate you in due season genda uciye bugufi imbere y'Imana mu gihe gikwiye Imana izakuzamura ururange ku ijwi ry'Umwuka we somebody pays your bills uzuwariwe uwo mwuka uhumeka mwarwaye ngenda rwaye covid umwuka wagira guteramo kwa muganga hanze ufatira gusa nobody pays your bills bongo somebody pays your bills my friend somebody pays your bills somebody gives you the air you breathe somebody wakes up in the morning how dare you say nobody pays your bills how dare you how ungrateful can you be somebody pays your bills his name is Jehovah he pays your bills he wakes you up in the morning rely on his guidance. Don't be cocky. Doesn't fit you. You are a son and a daughter in the kingdom. You are a prince and a princess. You follow the protocol of the kingdom. You obey, you humble yourself, and you serve. Nobody pays my bills. Of course they do. His name is Jehovah. He pays your bills. He gives you the air you breathe. Don't ever say somebody pays your bills, young man. Somebody pays your bills. Amen. One business side, that's my business. Business, what's the business? Uri question with the games of Mahanda, imodoka zitukaria, na zikugonga go do business. What kind of business is that? What's the name of the business? Guys, we're having fun, right? Somebody pays your bills. El Shaddai pays your bills. Don't ever forget it as long as you live. You're going to also meet your maker, by the way. You will meet your maker one day. There's a coming day of reckoning. There's a day when you're going to stand before the Father God. And he better look in his hands and find your name. He better find your name.
kuko uri hano muri iki cyumba, you are hearing this word. Ntuzavuga ko utabyumvise. So there's a day coming, I don't know when it is, and I'm not trying to scare you, but I'm trying to warn you. There is a God in heaven. He is righteous. He loves you. He paid such a high price. Don't walk in the earth like you own it or you own yourself. It's not befitting of a princess and a prince. You've been bought at such a price, such a high price. Such a high price was paid for your salvation. So walk in it with fear and trembling. Urwo rufatiro rwubaka uti kandi uhinda umushyitsi. Kuko mu ijuru hari Imana. Iragukunda, iragushaka. John 14:26. Ngo ariko umufasha we Mwuka Wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye, n'uzabigisha byose, abibutsa ibyo nababwiye byose. Hallelujah. Turabanyantege nkeya. Nanjye ni umunyantege nkeya uri inyuma y'abandi bose. Nabwiye ko Kristo yanjye n'ubwo bicamo gutyo ukuntu. Ariko hari Mwuka Wera. Hari Mwuka Wera utwibutsa byose. Akakatari ku mama pastor ko uri na mama bishop, ubu ngubu kwe nta kuntu bakwihangana iki kintu. Mwuka Wera akanyakorera. Avuga ko ntabishaka se, ko none se ntabwo uzi ko ubushake bwawe you are no longer yours, kugira ngo wigenge. Avuga nibyo. None se ntabwo uzi yuko inzira ze arizo zitanga ubugingo. None se ntabwo uzi yuko imbere hari impamvu bino bitarimo byemera ko ari cyiza kirengeje ikimana gutegura. None se ntabwo uzi uko ugukunda atakuyobya kandi atagusiga. Mwuka Wera agakomeza akavuga, ariko ntiyavugira mu kera, avugira muri rya jambo wasomye, rya rindi ubamo, the word in which you abide is what speaks to you. Ugahura n'ikintu amagambo wasomye, wagira mu kibazo amagambo wasomye, ariko mwene da abandi bakakubwira ukavuga none ufite business, ariko Mwuka Wera akakwegera akakwibutsa byose. It is his job. It is the job of the Holy Spirit to remind you. Ariko reka nkubwire, ubuse nakubitse ikintu ntakubwiye. Umuntu yibuka icyo yamenye, sibyo? Umuntu akabitsa atari nibuka cyagiye turaha ko byagenze gutya. So learn ijambo ry'Imana no kwana Mwuka Wera kugira ngo azabone ahera kwibutsa. Amen. Sinshaka kubitsa ikintu tutavuga, ariko iyo twavuganye na Mwuka Wera kuko turi abantu tuba tubizi, ariko nahura n'ikibazo runaka hakabwo mbyibagirwa cyangwa se mbyiyibagiza. Kimwe muri ibyo buryo umukristo ajya gukora icyaha ibintu biba bibaye. Hari igihe mu by'uko turi abanyantege nkeya juste bikunanira, hari n'ikindi gihe ubyibagira, hari ibintu byinshi, ariko Mwuka Wera ngo aratwibutsa akagukomakoma ati nyaboneka ni ukuri ihangane. Hallelujah. Ngo ariko umufasha ariwe Mwuka Wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose. Byose ayibutse n'ibyo nabwiye byose. Yohana 16:13. Uwo Mwuka w'ukuri naza azayobora mu kuri kose, kuko atazavuga kubwe, ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho. Amen. Turatavuga ku Mwuka Wera, reka mbahe indi versi imwe. Abaroma 8:26. Uko niko n'Umwuka Wera adufasha mu ntege nke zacu. Kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko Umwuka ubwe niwe udusabira animini itavugwa. Amen. Press 6 ishingikirize, kwishingikiriza. Nujya ku Holy Spirit ushaka kumenya uburyo ugendana nayo, ujye wibuka ko nababwiye yekane kwishingikiriza, relying on the Holy Spirit. Kuko azakubwira byose, akakwibutsa kandi akagushoboza. Press 7 mutekereze, nyuma 7 harimo kimwe gusa, 8 tukarya amasambutse. So wake up.
Press 8, kwiyemeza gusenga. Please pay attention. Ntabwo uvuze ngo gusenga. Uzi gusenga icyo ari cyo? Ni umunsi kubyuka rimwe ukavuga uti turasenze. Hanyuma ejo kuwa gatanu baba ngo barasenjwa ngo ngende busy amani by business. Kwiyemeza mu Cyongereza kwiyemeza mu Cyongereza ni commit. Commit to prayer. Press 7. Commit to prayer. Don't pray Tuesday and Thursday and take a break on Friday. Commit. Icyongereza kimenye n'utawukize. Commit to prayer. Commitment. Ngambye commitment icyo bivuga mu Kinyarwanda. Commitment mu Kinyarwanda bivuga ko igihe nabwira guriya mugabo ngo tuzabana, I committed to him. Igihe byageze hano akajya akora ibintu mbona bya president byanjye byanze, yarambwira ati ko you committed. Therefore you have to. When you commit to prayer, you pray every day. Ntabwo bavuze ngo you pray 3 hours, 5 hours, 6 hours, but you pray every day. So honestly, I don't care how long you're going to pray. But I do care that you commit to daily prayer. Ntabwo ngeze masanga muzamuye intoki, ariko ndakwinginze muri kano kanya. If you can commit to prayer, raise your hand. Sindi mukurebe, I promise. If you can commit to prayer, daily prayer, raise your hand. Okay, manu kiganza cyawe. Mana mwijuru umugisha. Wait. If you commit to daily prayer, you are committing to having a conversation with God on a daily basis. Uzuburyo munakundana n'undi. Uzibeshe uri umwana w'umukobwa. Uvuga uti ngewe ya Mungu simukunda. Ariko muri mvugana buri munsi. Hazakurobora twese tuvuge gusa byagenze bite. Yakura twari rwose cy'amandazi bambara ibya bintu bambara mu mutwe birangiye. Kandi mutu kwije abantu mukunda ntabwo batubeshyaga. Ariko hari ikintu bibaye. When you speak to someone on a daily basis, you establish a relationship. Byanga bikunda. Umwe atangira aho uri mugufi bikazarangira aho navuga amasenga ari mufise yego je murabyenda ntacyo twaye byose. Bakubwira bati what? Batubye ko kaga ko ari kagufiya kiruta. Agati nani ndisinje mwivugira ati mufise. Because we spoke every day. Ntabwo tujya mu ndanije kujya tujya gufise kuvuga iki. Batiri mugufi ate katatu sishaka kubyumva. Why? We spoke every day. Iyo muvugana ku munsi uburengeza ukajya uko ari cyo kwegera ukavuga ukibuka gusa the connection. Iyo uvugana umuntu buri munsi mugirana such a relationship ko nta muhayinjira. Commit to daily prayer. Uzi iyo umuntu akora daily prayer ikintu ukuntu bigenda urapfukama ujye upfukama gusa waba watutse mu cyangwa wamurebye nabi ujye upfuka mushaka kwivugira haleluya Yesu ukumva Holy Spirit aravuze ariko kuya bintu sibyo ibintu biyo wakoze byose ugatangira bikaza mu mutwe none wowe okay God I'm so sorry please forgive me. You agree with God in prayer to sin in your life. Nicyo cyo sindumva umuntu upfukama buri munsi ngo asenga ngo atihana. Sinzi Imana wabusenga kumeze kuko upfa gushyira amavi hasi gusa. Bya bindi wavuze utambukira babandi banegwi whatever bikaba bifite bikuza mu mutwe. None niyo ashaka kurengagiza gutebikanga none ukavuga God okay God I am so sorry will your hospital help me next time. Ukihana. So icyo bitambere kiba when you commit to daily prayer nuko you agree with God on your sin. Umuntu udasenga ari kugira ngo azemere icyaha biragoye kuko aba yasenze kwa mbere kuva kwa mbaza kwa gatatu akora ibyo ashatse kucyo mukamba tumwene data what kubera iki higize asenga the whole week ariko wasenze the whole week aba yagize time to confess abagize igihe cyo burya nyuma yo gutwara
n'abagabo n'abagore burya impamvu tubana neza ni uko tuvugana buri munsi nta kitogana nk'isa ni minota 59 amani menya kumusara bagakoze cyane iyo akeye bitabirangira. It's like we've got in prayer. When you kneel down to pray, ukako ikintu cyangwa wakofesing ibyaha byawe uhita uba establish relationship n'Imana mugahita mwongera mukaganira. Sibyo, don't be like my husband. Jawita mupfuka mu bitaro beri cyane. Ibindi bintu dukora iyo umaze kwemera icyaha nibwo utangira kugira umutima ukingutse, nibwo utangira gushima, nibwo utangira gukora petition. Umuntu avuga ngo nsengera ntujye usenga cyane bintu ranandaza ntabwo ati rwose atikana ati musenye bati tuzagusengera ari uvuga musenge nasenga ari avuga musenge nibasenga look up and say how is this gonna work. Go tuza kucyumwe ngo tuvuga ngo mwibuka amaso mutanga rwaye bicurane. What? That's not prayer. You cannot petition somebody you do not know. When you commit to daily prayer, nibwo ugira umwanya wo kujya muri agreement ku byaha byawe, nibwo ugira umwanya wo gushima Imana ibyo yagukoreye, nibwo ugira Imana wo kwenteseza ku bandi bantu, nibwo ugira umwanya wo gukora an altar of prayer. Ako ntabwo ushaka kubyuka kwa gatanu kugira altar of prayer ubuherwa gusenga ku cyumweru. Icyo zindi cyane kimeze gute? What's the name? Ntimukabesha abantu ngo muzabasengera kandi mudasenga. Bari byo mujye kudasenga ujye no kwesha abantu. Nayafitizinga bati nishirika nzihorera. Ingoma za kabiri igice cya 7 umurongo wa 14 haravuga ngo maze abantu banjye murayiza ahangaha twese turayizi maze abantu banjye bitiriwe izina ryanjye n'ibicisho kufa gasenga bagashaka amaso hanjye bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi nanjye nzumva ni mwijumba bari igicumba cyangwa kiriza igihugu. Sibyo turayizi ngiye twese. Haleluya. Shima tugeze kuri press 8 ajye gucica. Tugeze kuri press 8 twasenze twarangiza kumwuka wera twakoze ibintu byose. Iyi press 8 rero ntabwo muri buyikunde. Let me just tell you ahead of time. Ntabwo muri buyikunde ariko murayikeneye nanjye ndayikeneye. Mu by'ukuri njye ndayikunda ariko by'agace. Press 8 gira uruhare ruzima mu mubiri wa Kristo. Be an active member of the body of Christ. Mbaza gukora ikisonga pasi kubera iki kose kora twikishwe byiza ibyo bindi n'ibiki. Uru rugingo ngiye kuvuga impamvu nibara nk'ibyo. Uru rugingo Imana yakuremye uru rugingo iraba ngo wa rugingo uzaba urugingo mu mubiri wa Kristo. None se nk'ubu hageranya mvuga nkise kagenya wari wabana n'iki kigenda wari wabana n'iki ko cyamjisho rigenda mu nzira kubera iki ijisho ari kuva muri tarifu twebwe kuko bakora transplant iyo kintu kivanyemo bahita bagishyira vuba muri za forma n'ibindi ntazi bagahita bahamagara komite bagahita bijyana vuba kugira ngo bakore transplant cyangwa kitari cyapfa organ bakora organ transplant. Ni ukuvuga kugira ngo hari urugingo kugira ngo rube ruzima nuko rucutse mu mubiri. Rero my friend, the one who you don't want people to be in your business and you understand somewhere there by yourself that urugingo rwitorera somewhere. I got bad news, very bad news. Very, very bad news. Actually, I got terrible news. Urugingo rugomba kuba ruzima mu mubiri wa Kristo. I really hate that myself, so next 2 hours. Niba uri urugi reka mubwire ikibazo impamvu nyinshi ntivuze ntitwajya amasambusa ariko reka mbabwire nk'umurabona madamu Gatete azi ibintu bya finance bya budgeting. Ubu rero umunsi yavuga ati jyewe I mind my own business muri iri torero haba ubukene kuko rya jisho rya budget ryarigendeye. Wowe suraha si impuza ariko ziko nawe hari
ntabwo Imana yavuze ngo hope araje se hope tuzamuha gukora iki mu isi. No, hari purpose yatumye Imana ikurema, irakwambika, iguha impano. Bivuga iki? Bivuga ko you are a gift to somebody else. You know, so you are a gift to yourself. You know, you are to gifting. So who am I to you are a blessing to the house of God. I pray a blessing upon your life. You are a live member of the body of Christ. And your worship brings about the presence of heaven in this place. Who's in your cause of what's my calling? You are called and you are blessed. Wowe rero ni burakowa ufite impano uko urazifite. Ndakubaza kubivuga kugira ngo mutazambeshya. Ntuzizane ukabayingana. I am very clear. Ni utasha. Take them somewhere. Don't care where it is. Do not care, and I'm very serious. I do not care where it is. Because I care about your life more than I care about anything else. I want you to be alive, whole, way, living a victorious life. Kwako ndafite umuka kugenda mvuga mwenye. Rero nani ndashaka uzogana ujya agaciro nkavuga ibintu bakabisha mu bikorwa none nazagera kuri gate of heaven Peter kavuga ngo welcome, well done servant. Haba gutamuka nyende, my master is waiting. Akaba ngo mukecuru afite imyaka I don't know how when ngaragiye akaba ngo what? Aragiye where he's going to meet the master because he taught the people of God how to live a victorious life. Ngono afite ibinyago. Yes. Yes. Bagafatikamba bakayisha ku mutwe wanjye. Bakavuga ngo yarababwiye wa munsi ngo bagera ahantu ba printed ngo kandi bahinduke ingingo nzima mu muntu wa Kristo. Ngo kubwiyo mpamvu ngo umwana w'umukobwa ruhica ngo aravuga ngo nzamuririmbye ngo ndumva kuririmba ngo aririmbye abadayimoni baragenda ngo abantu bari hano barakizwa. Bakavuga ngo uriya mukakana ko muritaza kambaye kama we ngino urirebe. Because you have to be planted somewhere. Who's up the good to movies? Amen. Hallelujah. Ureba ndro kuntu bimeze. Nutagiye aho planted. Harimo abantu bazakira. Hamwe bamara gukena bakora ibyaha. Hamwe bamara gukora ibyaha barimbuka. Hamwe bamara kurimbuka bajya ku mutwe wabo. Bad news I told you. Bad news I told you. Really bad news. Nudakora akazi kawe. Imana izashaka amabuye agakore, shaka abandi bantu bagakore, hanyuma ariko there is a devil reckoning. Uzavuga se kubyagenze bite? Kuko dore Imana bimeze by'Imana ntabwo biroroshye. Ntabwo Imana izahamagara gukora buri kintu adashoboye. Jamais. No mvutakose ko ngiye natamaga amagana nka hariya mudamu muri hariya buze. That's okay. Wowe uzakora ikintu uzakumwe n'amagambo. Kandi icyo uzakora kizaba kiri equally valuable. Nibura ukaba ufite amaguru abiri n'amaboko abiri n'ubwenge bukora warakiriye Kristo warabatijwe wabayidinga mu ijambo uyoborwa na Mwuka Wera ko nta nkuri planted. I beg you. Kandi ku nyungu zawe wumva igisetse uzahinduka inyungu z'abana nawe wahinduka inyungu zawe. I promise you're not gonna regret this. You're not gonna regret this. Kama mutivugira Abaroma 12 dore ku murongo wa 5 cyo kwa 8. Natwe niko turi kuko turi benshi nyamara turi umubiri umwe muri Kristo. Umuntu wese n'urugingo rwa mugenzi we. Reka twe duhagaza. Umuntu wese n'urugingo rwa mugenzi we. Ubuse niba uri urugingo rwanjye ukaba udahari siko ndi muri kintu. Ngo nuko kuko dufite impano zitandukanye nk'uko ubuntu twahawe buri. Nta muntu uzakubaza kurira muntu uhawe n'undi. No.
ngo dufite impano zitandukanye nk'uko ubuntu twahawe buri. Niba twarahawe ubuhanuzi duhanure uko kwizera kwacu kungana. Niba twarahawe umurimo wo kugabura iby'Imana tujye umwete wo kubigabura. Uwigisha ajye umwete wo kwigisha. Uhugura ajye umwete wo guhugura. Ugira ubuntu abugira atikanyuza. Utwara atwara umwete. Ugira imbabazi azigira anezerewe. Amen. Press 8 urugingo ruzima umubiri wa Kristo. Vuga rero iya nyuma iyi verse ya nyuma hari ukuntu igoye ukuntu kandi nk'itoro rya Kristo aho ukuntu yatunaniye. Niyo mpamvu twese turi abantu b'abagenzi tugiye mu rugendo. Byakozwe n'intumwa 4:32. Abizeye bose bahuzaga umutima n'inama kandi nta n'umwe wagiraga ubwiko ku kintu, ahubwo byose barabisangiraga. Kandi intumwa zagiraga imbaraga nyinshi zo guhamya kuzuka k'Umwami Yesu. Nuko rero ubuntu bw'Imana bwinshi bukaba kuri bo bose. Nta mukene babagamo. Turekeraho. Hari umukene uri mu buzima bwawe Samuel. Muri aya magambo yose nababwiye, umunsi ubuzima bwanyu buzarangira mugahagarara imbere y'Imana. Ntibazajya babaza, bazababwira ko nari ndwaye mwaransuye, ko nayigennye mwarangaburiye, ko nayifunze mwaransuye. Urugingo ruzima ni Kristo suze gukiranuka kore ibizatuma usa na so mu ijuru uzahagarare udafite ikibazo. Amen. Amen. Kananga nibaza iyo mwacumi kasubimo gatoya nifuza ko babwira ikintu kimwe. Password zo muri isi tuziryamaho cyane, siko biri? Mama Boaz yavuze ngo batanga pine nababwiye uko byagenze, ariko izi password reka nigeze babwire gato. Gendera mu buzima bushya, ba mu ijambo ry'Imana, gendera mu kwizera, shoya imizi muri Kristo, umva ijwi ry'Imana, ishingikiriza kuri Mwuka Wera, yemeze gusenga, gira uruhare ubuzima mu mubiri wa Kristo. Amen. Ikintu cyamanje kubwira abari aha ngaha mukijwe kandi mumenyere agakiza, ntabwo ikintu kindi kwaka yanyu. Go and share the password. Mwabyumvise? Go share the password. Nimuhana abantu babuze uko binjira muri account ya Victorious Life, mbahe password. Amen. Ndi munsi bambwiye ngo nijye gushinga password, twari turi hano baravuga ngo mujye kwa abakozi Imana, bambwiye kada igihe wacu twakuze abantu bitwaga ababwiza ubutumwa bari abakene bambara amapantaro ya gabardine. Ndavuga ni njyewe rwose nabyo byebye ngibyo sindi kumva nibatemo byemere. Baravuga ati nuko Imana yavuze mwe kwibeshya. Hanyuma ari umuzungu witwaga Scott, mwiherana njyewe na Scott na Prote na Papa Leonard. Ndavuga ngiye mfite ikibazo, njye nta jwi ry'Imana numvise, kandi ubwo I was very serious, kandi I was very sincere, ntabyo nari narumvise. Scott aranyitegereza aravuga ati suzi n'ibindi, ati ntabyo mvuze, ntaryo bibise bivuga ngo mujye kubwiriza ubutumwa, njye ntabyo numvise. Aravuga ati hari ikintu cyitwa Great Commission, njye ntabwo nayo nyizi icyo gihe. Icyo mwigo cyaravugaga ngo nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi, mu Mateo 28, nuko mugende muhindura abantu mu mahanga yose abigishwa,
mubabatiza mu izina rya Data twese no mwana Mwuka Wera, ubigisha kwitondera ibyo nabwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe kugeza ku mpera y'isi. Vuga ngo amen. Password wayumvise? Combination munani wazumvise? Umuse kugenda kujya gushinga password. Umuse kutakwitwaza ngo ntajwe wumvise ngo hari ikintu bita Great Commission. Abyumvise nabyo? Yes? Okay. Amasabusa turareba haguruke. Munyemere ikintu kimwe rero ngiye kubasengera. Ntabwo ngiye kubasengera nuko ndi umunyabibazo nkamwe. Serious. Easy combination mwa sio tumaze nk'amasanga tusivuga. I'm very sorry niba natinze. I'm very sorry. Mumbabarire rwose niba natinze, ariko naye navuze ngo ndava self pain ntanze password. Naye nabyiyemeje ndavuga ko abyimbe barurenge. Ejo narabasekeje ntabwo nawe gucumanya munini, uyu munsi ndaha password byanga byemera. Hallelujah. Hallelujah. Rero mu by'ukuri atari byo kwirarira, ngewe uningira anointing yo gusengera abantu. Kandi impamvu nyigira ntimugire ngo hari ijwi mumvise, ntabyo. Ahubwo uko byagenze nuko nagize igitekerezo ndavuga aba niba ari abana bawe mwijako ari mu nzu yawe, umuntu atekereza ko njye mu abana banjye cyane, umuntu wahura n'umwana wanjye ananiwe akamufata gutya akamugendagenda no bitakaza akamuzana nkaho ndi, nakumva nishimye. Sibyo wakumva wishimye cyane. Noneho rero njye gusengera abantu ngira picture yuko ndi guhotinga umwana w'Imana, ndimo mugendana mu bikari by'Imana mujyanye imbere kumushyira Imana. Mba numva meze nk'umuntu uri bwambara ipeti, kuko mu by'ukuri umujyanye umwana wawe ntazi n'imbaraga afite, nta bushobozi akeneye, abakeneye gusa kumubona ari ku nzira akabatuye umwana wo kwa kanaka, reka mufate mushyire isi. Kuko ise ni uri umukarabye na mama bakamukarabya bakamwambika bakamujyana neza. All you have to do is to grab the key and walk in the courts of heaven and bring them on the lap of the Father. Ako kana sikonye niko shinzwe. Rero munyemerere gakore kuko muribuka ko nyeneye kwambara ikamba. Mwana w'umucyaza kiri kwambara ikamba mufashe. Ujye kunajya kwa mukandinge like kugira ngo muragira amajwi menshi. Please kandi like. Rero ndashaka muzari imbere abishaka kugira ngo za like zanjye zizabe nyinshi ni heaven. Niba utabishaka nabwo nta kibazo, ntabwo turi gupfemo abantu kwera nyemerere yabo badakunda kuza imbere, ariko ngiye nkeneye amanyenyeri menshi. Amen. I'm about to walk with you in the courts of heaven. I'm about to pray for you. So if you like prayer, desire prayer, wants prayer, please come forward. Nutanaza nabwo sinta kibazo, ariko kumva ko nkeneye